Niba mwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu baninga bamwe mu babyeyi banene kwite kubana babyaye ngo kugeza ubwo barwaje amavunja. Teyagahinda buranababaje kuba umwana gutya utari wajyana ku myaka 15 ari mu buzima nk'ubu ngubu njye niko mbibona. Turi kubona umwana ugwa amavunja garamurenze. Kubona ko ari ikibazo kirenze nta muntu kigwara amavunja. Icya mbere turareba ku babyeyi bamubyara. Ikindi cya kabiri tukareba ku bantu bamuhakazi. Uguha umuntu umeze gutya akazi warangiza ukamupara ngo najye kuvoma yavayo ntumugirira isuku ukamuha ibyo kujya ububone ibyo kujya arabirisha iki ameze kuriya bakomeze bavuga ko ngo nawe umbyeyi wagakwiye kugaburira umwana we ngo atabanje kureba niba afite isuku mugaburira ariko akamugaburira atanakarabye akanamugaburira karanga kagwara amavunja urumva nawe ndamwitaho niwamubwira ngo naza numuhandure abyemere ubwo rero mwebwe icyo mwakora no buvugize ndi kumva nta kindi nari bivugaho nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo abantu nta mutima wa kimuntu bakigira ngo kuko nta mwana wakabaye kuba kigaragara mu muhanda asabiriza cyangwa arwaye amavunja ubufasha bwo gufashanya no gukundana ahari busigaye ari bukeye mwana nk'uyu nguyu n'igihe igihugu cyacu kigezemo mbona yakagombye kuba ari nk'umuntu waba warabibonye na mbere yuko nawe ubwawe ubibona akaba yaramujyanye nko mu muryango urabona n'umwana ukiri mutoya akamwitaho akamujyana mu ishuri ariko bitewe nuko ubufasha n'ukuntu abantu dusigaye dukundana abantu babaye banyamwigendaho ntabwo umwana azaba yaburaye yabwiriwe ngo mubwire ngo najye ku ishuri ngo byemere ubundi iki gihe turimo cyakabaye umwana nk'uyu nguyu ari ku ishuri yarabonye nk'umuntu wamufata akamujyana mu rugo akamushyira hamwe n'abandi bana ariko biteye agahinda buranababaje kuba umwana gutya utari wajyana ku myaka 15 ari mu buzima nk'ubu ngubu njye niko mbibona bakomeze banenga bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze babona ibibazo nk'ibi ngibi mu baturage babereye abayobozi ngo nibagire icyo babikoraho umuntu twanenga ni umukoresha tukanenga n'abayobozi b'imidugudu baba bafite umuntu umeze gutya mu mudugudu wabo ntibamwiteho icyo twasaba abantu umutima w'urukundo twabona nk'umwana ufite ibibazo nka biriya tukaba twamujyana nko mu rugo ntumuhakaza ahubwo wewe ukavuga ati reka mujyane mushyire hamwe n'abandi bana banjye kuko nawe ari uwe ntiyakwifuza kamera kuriya ahubwo yamujyana ku ishuri aho kugira ngo bamuhe akazi bazamujyane mu rugo cyangwa se mo kimwe bashobore bamureke leta nimubona imufashe ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu burasaba abaturage kuzirikana ko hari inshingano z'umubyeyi kwita ku bana yabyaye ni mu gihe mu gitabo cy'amategeko n'ibya mu Rwanda ateganya ibihano ku mubyeyi wese wihunze inshingano zo kwita ku uwo yibarutse Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ni bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze bo mu murenge wa Rubavu w'akarere ka Rubavu basaba bagenzi babo kuzirikana ko inshingano zo ngo ari gukora umuturage bamufasha kumva neza no gushyira gahunda za leta mu bikorwa ngo kuko nabo bibafasha kwesa imihigo ni ukuvuga ngo inshingano z'umuyobozi akwiye gukurikirana akamenya ko ibigenerwa umuturage koko abigezwaho kandi ko n'umuturage niba ari serivisi ashaka ayihabwa neza ku rwego urwo ari rwo rwose igihari ni uko umuturage yegerwa agasobanurirwa gahunda za leta hanyuma umuyobozi n'umuturage bose bakazinjirana mo kimwe ariko umuturage yabanje guhabwa amakuru ndumva icyo ari cyo kibanze umuyobozi agomba kugeza ku muturage ibijyanye na ruswa umuyobozi wese akwiye kubyirinda kugira ngo serivisi ahaye umuturage ibashe kumunogera kandi iciye ku buryo bw'amategeko bakomeza bavuga ko ngo bagomba kwirinda gutaza umuturage ngo ni nakarindwa gusiragizwa umuturage agomba gufatwa neza urumva ko iyo ahutajwe ya mihigo tumukeneraho ko adufasha gushyirwa mu bikorwa ntabwo tuyigeraho na ya musanzu undi agenda twunganira naho ntabwo tugeraho urumva ko umuturage agomba kuba ari hafi y'ubuyobozi kandi agafatwa neza ndetse tukanamurinda gusiragira aza kwaka serivisi no gutazwa muri rusange birakwiye ko umuyobozi akwiye kwakira neza umuturage uje amugana kuko hanini abamukeneyeho igisubizo ntago abamukeneyeho kumubera ikibazo abamukeneyeho kumubera igisubizo akwiye kumwakira neza kandi akamutega amatwi akamuha igisubizo cy'ibyo amubaza nanone kandi bakomeza bose ubuyobozi ko ngo bwabategura amahugurwa ahagije ngo agamije kubigisha uburyo bakwizwa imbere y'abaturage ngo kuko kwigisha ngo ari uguhozaho icyo dusaba abayobozi bacu nuko kenshi bajye batwegera
bakaduhugura kenshi kwigisha abari uguhozaho kugira ngo koko umuyobozi abemo umuyobozi ukwiye kandi unogeye abayobora. BTN TV ganira na Harerimana Blaise umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Rubavu yatubwiye ko ngo nk'umurenge ari cyo bari gukora binyuze mu mahugurwa. Icyo turimo gukora ni kubafasha kugira ngo bamenye inshingano hanyuma bamenye ibijyanye no gukorana n'inzego basanzwe bafatanya haba komite nyobozi y'umudugudu cyangwa se n'izindi nzego zikorera mu mudugudu, zikorera mu kagari, zikorera mu murenge. Mu byukuri barimo gusobanurwa inshingano zabo hanyuma bakazashyira mu bikorwa izindi nzego dufatanya zose tugafatanya gukurikirana. Ese no komeza kubagira inama mu buryo kugira ngo besimihiko. Nanone kandi akomeza avuga ko ngo icyo basabwa ari ukuzirikana ngo inshingano zabo. Icyo basabwa nuko buri wese ajya mu nshingano ze. Ikindi bakemera kugisha inama ndetse no kuzigirwa aho biri ngombwa. Tukagendana icyerekezo cy'igihugu kirahari. Ngira ngo aho tuvoma harahari ntabwo ari ibintu bishya bagiye guhimba. Ariko icyo basabwa gusa ni ukwemera kumenya inshingano zabo, kuzijyamo nk'abatizigamye. Hanyuma bafite ikibazo cyangwa imbogamizi bakemera kugisha inama. Ibi ni byo ngira ngo ubuyobozi kuri igihugu cyacu ntacyo butari dukoreye. Tuzakomeza gufatanya kugira ngo dutange umusanzu wacu muri izi nzego zabizo ku midugudu ndetse n'izindi. Mu bindi bivugwa n'abayobozi ngo nuko mu byo bakora bagomba gushyira imbere inyungu z'abaturage. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Ni umuturage witwa Nyaminani Dami utuye mu mudugudu wa Kagarama, akagari ka Rubona, umurenge wa Rukumberi ho mu karere ka Ngoma, usaba kurenganurwa nyuma yuko akorewe akarengane akamburwa imitungo irimo n'inzu bikozwe n'umuturanyi we Sikubwabo Jean Claude. Uyu munsi uyu muturage Nyaminani Damie akaba yarahuye n'ikibazo cy'imibereho ngo dore ko yari yayiguze mu mafaranga y'inguzanyo yagombaga kwishyura akuye muri umutungo yari yaguze, nyamara ubugure bwe bugateshwa agaciro kandi hari amasezerano abihamya aho yarasaba kurenganurwa. Nyaminani Damie ntuye mu murenge wa Rukumberi, Kagari ka Rubona, umudugudu wa Kagarama. Mama mfite ikibazo kijyanye n'ubugure nagiranye n'umugabo bita Sikubwabo Jean Claude, uyu uherereye muri ako kagari mvuze ko mu nyandiko mfite hagaragaramo n'inyandiko yabanje kugurishamo umugabo bita Manirarwa Jean Damascene, ndetse izo nyandiko zikaba ziri bugaragare kuri dosiye mubona, hakazaho n'izanjye nagiranye nawe, harimo n'izo nari naguze na mugenzi wanjye kuko nawe yari yaguze kuri iyo nzu kandi agura mbere yanjye. Icyo gihe rero nkaba navugaga ko nabura amankorera ubuvugizi nkamenya icyatumye inyandiko mfite zose ziteshwa agaciro. Imbuto haza kuza umushinga ugaragaza ngo ugiye gutera abantu b'abahinzi inkunga, haza kwakamo amafaranga, bamuha amafaranga angana na miliyoni 8. Ubwishyu buza kuba buke buramunanira. Nibwo yatangiye kujya agenda agurisha mu byiciro, ariyo mpamvu no mu nyandiko mubona ziri mu byiciro bitandukanye, kuko ntabwo yagurishaga kubwo mpamvu yishimye cyangwa kubwo ko anezerewe, yabaga yabuze ubwishyu igihe cyagera cyo kwishyura cyabura bikaba ngombwa ko agurishaho hato nk'uwo yari afite. Si gito ni byinshi ahubwo, kuko nk'ayo mafaranga nanjye ntabona nari mfite ku mufuka, byasabye ko ngoza abavandimwe ndetse usibye no kubaguza. Hari nanjye na kredi nagiyemo, ubu ndi ku mpaka ndende zo kwishyura kuko nari nzi neza ko uwo mutungo nimara kuwubona nzawubyaza umusaruro, bigatuma mbasha kuba nakwishyura icyo kigo nanjye natse amafaranga kuri uyu munsi. Nanone nanjye abona bahaye ingwate nindeba nabibazaza kubateza cyamunara bitewe n'uko ibyo naguze ntabashije kubibona ngo mbyaze inyungu cyangwa se umusaruro wo kwishyura ideni natse. Aka karengane k'uyu muturage Nyaminani Damie kandi kagarukaho na bamwe mu baturanyi be bemeza ko uyu mugabo Sikubwabo yagurishije ibye, nubwo batasobanukiye impamvu iyi mitungo yagurishije yakomeje kuyigiraho ububasha, kandi hari inyandiko zigaragaza ko yagurishijwe Nyaminani Damie. Iyo nkunga atazayihabwa, uyu mugabo amaze kumushyiraho amafaranga nibwo yahawe iyo nkunga. Ndetse haba n'ikosa umugabo kuko hari ukuntu konti ihuzwa na telefone, aza kubona amafaranga kuri konti ari yayandi y'inkunga BTF isunitse kuri Equity y'inkunga, birangiye umuhungu ayakwegeye kuri telefone ye. Ndi umwe mu baraye bagenda ijoro Equity yaje kumushakisha mwerekeza agasubiza amafaranga y'abandi. Abakozi ba banki ntibari bemerewe kuyafata mu ntoki. Mu iryo joro ryose twarariraye, arangije asubiza n'igice kuko andi yari yamaze kuyirwanishaho, afite ibibazo byinshi. Rero banyakubahwa ko mubasha gukomanga akarengane rwose Rukumberi ikangira kuhaboneka. Uyu Nyaminani Damie, tuzi neza nk'abaturage batuye hano mu murenge wa Rukumberi, akagari ka Rubona, umudugudu
bakagarama tuzi neza ko yaguze na Sikubwabo inzu ndetse ayigura mu byiciro bitandukanye nuko uyu Sikubwabo Jean Claude nago uyu ari we twavuga yabahemukiye wenyine kuko ni amakuru yaje kugaragara nyuma y'uko ibingibi n'ubundi Damien ashyira ikirego mu rukiko hari undi yagurishije za kamabuye ku bitazanya byondo mu mudugudu wa Nyabyondo aho yamugurishije nawe na mitasiyo nawe bakoranye kandi yashize imyaka myinshi cyane myinshi rwose irenga nk'icumi hari uwo bita Konsole nawe bagiye mu rukiko ndetse we yanateje kashe mu ruza mu rukiko rw'abunzi ubu nawe habaye ibibazo uwo bita na Munyanyende Manuel yarareze nawe kugira ngo amukorere imitasiyo aramutsinda ariko kugeza uyu munsi byarananiranye nibyo bintu byose bigenda bikururana kuko bose bari bategereje ko Damian amara kwishyura ideni rya Sikubwabo muri Equity Bank akabona icyangombwa akabona kujya kwa noteri nabo bakaboneraho gukora imitasiyo buri muntu akagenda abona igice cye aba bantu ni abaturanyi ni abantu bari inshuti magara ariko hagati aho ngaho umwe yakena cyane cyane kuri uriya Sikubwabo yahingaga imbuto akaza akaguza amafaranga uyu nguyu cya cyizere mu magirirane akamuguriza amafaranga uko yamuhaga byagendaga bigaragara mu nyandiko azanabibona kenshi nagiye ndeba mu nyandiko zabo ikintu cyisa nk'ikidahura ni amatariki kuko hari mu nyandiko Sikubwabo nawe yari afite yafashe itariki ayihinduramo umubare kimwe mu kibazo gikomeje guhangayikisha abaturage batuye mu murenge wa Rukumberi kikaba ari amakimbirane ari guturuka ku bantu bagurishije ubutaka mu myaka yashize bari gusubira inyuma bakabwambura abo babugurishije bitwaje ngo amasezerano ntiyakore imbere ya noteri kandi mu gihe cyayo yari afite agaciro bagasaba ubuyobozi ko bwakita kuri iki kibazo Frigence Mwashanwaya BTN TV mu murenge wa Rukumberi ho mu karere ka Ngoma.